Kera habayeho umwami ashaka umugore babyarana umwana umwe w'umukobwa, bamwita Karuyonga. Umukobwa abaho amaze kuba inkumi akundana n'umugaragu wa se. Uwo mugaragu abonye ko umukobwa wa shebuja amukunze cyane, aramubwira ati umva ndagukunda kandi nawe urankunda, none nagira ngo ngire icyo nkwisabira, ariko ntukinyime. Umukobwa ati ntacyo nakwima ngifite. Umuhungu ati nyemerera tujye turarana. Umukobwa arabyemera. Bitinze bishyize kera umukobwa arasama. Kubera ko iryo ryari ishyano mu gihugu, imvura ihera ko icika mu gihugu. Mu Rwanda amapfa aratera. Umwami ntiyari azi ko umukobwa we yatwaye inda y'indaro, nuko atangira kugisha inama abavuga ati nimushake ikibuza imvura kugwa, nimusanga ari umuntu wabiteye muzamutunga agatoki mutanga apfe. Imvura yari yaramiswe n'intare, kandi kuyibona uwabiteye ari we wakoze ishyano yagombaga guhabwa iyo ntare ikamurya. Abagaragu bamaze kumenya ko umukobwa w'umwami yatwaye inda, baravuga bati byanze bikunze niwe waciye imvura mu gihugu. Ishyano nk'iri ntiryatugwa amahoro. Babibwira umwami, umwami nawe aravuga ati ndamutanze. Abwira abagaragu bati musibe kumwica, mumwohere mu ishyamba maze intare imurye. Nk'uko abagaragu bataramujyana, ise arabanza aramubaza ati iyo nda wayitewe nande? Umukobwa aricecekera. Yaribwiraga ati nimvuga uwayinteye baratwica na twembi, nuko yemera gupfa wenyine. Umugaragu nawe ati nimbivuga ni uguta igihe, turapfa twembi tubura intama n'ibyuma. Arangije aricecekera, ariko yiyemeza guherekeza umukobwa ngo arebe ko yazamukiza. Nuko buracya umukobwa abagaragu baramushorera, wa mugaragu wamuteye inda aramuherekeza agira ngo arebe aho bamushyira. Nabo bibwira ko ari shebuja umwohereje ngo arebe ko bamuroha koko mu ishyamba. Bageze mu ishyamba bamwuriza igiti, bamusiga mu mashami yacyo, barangije barigendera. Hashize iminsi umukobwa atangira kujya aririmba ati yentare yentare yo mu ishyamba ngwino urye Karuyonga, umwana w'umwami waje kwigura imvura ngo igwe mu Rwanda. Amaze kuririmba imvura itangira kugwa. Abantu batangiye kubona imvura iguye bati Karuyonga yapfuye. Intare uko bukeye ikaza ikwikubira kuri cya giti ikabura uko imugeraho kuko itazi kurira. Umukobwa yatungwaga n'imbuto z'icyo giti. Hashize iminsi wa mugaragu wamuteye inda araza, azanye ingemu n'intwaro ze. Ageze aho umukobwa ari, arurira aramusanga, bararamukanya, amuha n'ifunguro barasangira. Hanyuma aramubwira ati ngaho hamagara intare. Umukobwa arongera araririmba kwa kundi asanzwe abigira. Ya ntare iraza ihagarara munsi ya cya giti, ireba hejuru irivuga. Wa mugaragu aramanuka n'intwaro ze maze arayicakira. Bararwana, wa mugaragu aratinda arayica. Amaze kuyica amanura wa mukobwa amujyana iwe barabana. Nuko imvura iramenyera igwa mu gihugu umusubirizo, nuko isangura u Rwanda. Karuyonga aratinda arabyara, abyara uburiza n'ubuheta. Amaherezo wa mugaragu ajya ibwami kwirega. Arababwira ati ibyabaye byose ni njye wabiteye, kandi umukobwa wanyu aracyariho. Babyumvise bashaka kumwica bati uradushinyagurira. Umugaragu abibonye atyo arihungira. Hashize iminsi wa muntu agaruka ibwami aravunyisha. Abwira umwami ati nyagasani, ubona ko ikinyoma nk'icyo gishoboka? Mpa abantu bajye kunyomoza, kandi urumva ko byaba kwisemera. Umwami aramubwira ati genda umuzane nzakugororera, nutamuzana kandi ntaho uri bunshikire. Nuko umugaragu aragenda aritegura, ashaka inzoga z'amaturo we n'umugore we n'abana babo bombi barikora n'ibwami. Umwami abakubise amaso arishima cyane. Umugaragu aragororerwa, ndetse ntiyaba akitwa umugaragu, aba umukwe birahamwe. Amaherezo wa mugaragu umwami amugira umutware w'igice cy'igihugu cye, agiye gutanga aba ari we araga ingoma ye. Aratunga aratunganirwa n'umugore we n'urubyaro rwe rwose. Sinjye wahera hahera umugani wa Karuyonga.